gusenga buri munsi gusenga every day senga uzanesha nunanirwa uzaneshwa etwa sobujistizacho za gusenga every day muri kumande zine zitandukanye abari muri America abari muri Asia abari muri Australia abari muri Africa twabakiriye kuri channel gusenga every day kuko mara kuri channel gusenga every day tumura pasteri arimo atwigisha inyigisho zijyanye no kwizera rero turamwakiriye mu izina rya Yesu Kristo kaze pasteri murakoze kuko mwene data bivuze dufite inyigisho zacu zivuga ku rukundo twatangiye mu minsi ishize tuvuga ingingo z'urukundo twaganiriye ku ngingo ya mbere itubwira urukundo icyo ari cyo ingingo ya kabiri tuvuga ubwoko bw'urukundo ingingo ya gatatu tuvuga ikimenyetso cy'urukundo niyo twasozerejeho twavuze ko umuntu navuga ngo akunda Imana ariko adakunda mugenzi we bari kumwe azaba ahindutse umunyabinyoma kuko ntabwo waba udakunda mugenzi we mwicaranye uzi ngo ubeshe abantu gukunda Imana utazi niko ijambo ry'Imana rivuga muri Yohana ya mbere icye cyaka n'umurongo wa 20. Noneho rero turafata ingingo ya kane ivuga imikoranire y'urukundo n'impano. Ingingo ya gatanu turaganira ku nzira z'urukundo. Ingingo ya gatandatu turavuga ku mbaraga z'urukundo. Ingingo ya karindwi turavuga ku ngabano z'urukundo. Ingingo ya munani turavuga ku shusho y'urukundo. Ingingo ya cyenda turatanga ingero z'abantu bakundana, ese ni bande bameze bate. Ingingo iheruka ya cumi tuzaganira ku herezo ry'urukundo. Ingingo ya kane turasoma ibya Abakorinto ba mbere ibice ni 13 murongo wa mbere turageza ku murongo wa karindwi twumva ko hatubwira nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa nk'icyuma kirenga kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibishwe byose n'ubwenge bwose kandi nubwo nagira kwizera kose kabasha gukuraho imisozi ariko singira urukundo ntacyo mba ndicyo kandi nubwo natanga ibyanje byose ngo ngaburire abakene ndetse ngitanga ubwanjye ngo ntwikwe ariko singira urukundo ntacyo byamarira. Urukundo rurihangana rukagira neza. Urukundo ntirugira ishari. Urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza. Ijambo ry'Imana ritubwiye ku mikoranire y'urukundo n'impano. Imana mu itorero yatanze impano zitandukanye. Hari abo yahaye impano y'ubwenge, hari abo yahaye impano yo kumenya, hari abo yahaye impano yo kurondora cyangwa gutandukanya imyuka, hari abo yahaye impano yo guhanura, hari abo yahaye impano yo kuvuga indimi, hari abo yahaye impano yo gusobanura indimi, hari abo yahaye impano yo kwizera, hari abo yahaye impano yo gukora ibitangaza, hari abo yahaye impano yo gusengera abarwayi. Izo zose zikafataniriza hamwe kugira ngo zubake itorero. Ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo nabaho navuga indimi z'abantu cyangwa iz'abamarayika ariko singira urukundo. Biragaragara ko hari abantu bahawe impano batagira urukundo. Ariko turebye muri Timoteyo ya kabiri igice cya mbere umurongo wa karindwi haravuga ngo kuko tutahawe umwuka w'ubwoba ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga no kwirinda. Ni ukuvuga ngo umwuka w'imbaraga no kwirinda n'urukundo nibyo biranga abantu bahawe umwuka wera. Babandi noneho bagira impano z'umwuka bakazikoresha mu itorero ariko badakundana biragaragara ko bahindutse nk'ababahungu barindwi b'umuyuda witwa Sikewa. Birukanaga abadayimoni bahimbira kuvuga izina rya Yesu kubatewe na dayimoni bavuga bati
turabategetse mu izina rya Yesu twumvise Pawulo avuga abantu benshi bubikana badayimoni mu izina ry'imyuka mibi yabahanzeho ariko atari umwuka w'Imana ikibigaragaza nuko umuntu wirukana umwuka w'abadayimoni afite urukundo agira n'urukundo kuri bagenzi be kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo uzabesha ngo akunda Imana atareba yanga mugenzi we yabonye ngo azabahindutse umunyabinyoma kandi ukuri kw'Imana kuzakutari muri we kuko rwa rukundo daha mugenzi wawe mwicaranye ntuzabesha ngo warukunze Imana. Imikoranire rero y'urukundo n'impano ni uko muri Mateo 7:22 havuga ngo benshi bazambaza kuri urya munsi bati mwami mwami ntitwahamye mu izina ryawe ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe ntitwakoraga ibitangaza bikomeye mu izina ryawe ariko Yesu ngo nibwo azaberura ati sinigeze kubamenya mumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Biragaragara ko ari abantu bahawe impano bakihimbaza noneho umwuka wa Satani ukabago tukabomaho bakirukana abadayimoni mu izina rya Yesu ariko bahimbira kurivuga bigana Pawulo noneho bikamera nka b'Abayuda b'abahungu barindwi y'Umuyuda witwa Sikewa nabo bahindira kuvuga izina rya Yesu batazi. Ijambo ry'Imana ravuga ngo naho navuga indimi z'abantu cyangwa iz'abamarayika naho nahanura nkagira ubwenge bwose butandukanye naho nakwizera nkanyiganyiza umusozi bashaka kuvuga izo mpano ariko singira urukundo byose bizabaye imfabusa. Ubwo rero umuntu uzabwira abantu ko afite urukundo ni uzabunesheje ariko umuntu uzagira impano zitagira urukundo ntabwo azabaneshesha kuba zidakoreshwa n'Imana kuko impano z'Imana zikoreshwa n'Imana ubwayo ntabwo zatandukana n'urukundo. Usanga hari abahanuzi babiri batumvikana ugasanga hari abakuru b'itoro batumvikana ugasanga hari abantu bakora ibitangaza batumvikana yewe n'abasengera abarwayi ugasanga rimwe ntibumvikana cyangwa baratinyana ntibashobora gufata ubumwe ngo bagirane inama abo bantu bagirane ishari kuko urukundo rutagira ishari ntibumvikane bakora umurimo umwe bakoresha impano mu itoro ntibumvikane kenshi azaba ari umwuka wa Satani wabomyeho ariko umwuka w'Imana wose ukorana nawo agira urukundo. Iyo niyo mikoranire rero y'urukundo n'impano. Ingingo ya gatanu ivuga inzira z'urukundo muri Yohana ya mbere igice cya 5:3 haravuga ngo nuko urukundo ni iki? Urukundo rw'Imana nuko twubahiriza amategeko yayo. Wa mutunzi muri Matayo 19:16 wegereye Yesu akamubaza ukuntu yabona ubwami bw'Imana yaramwegera aravuga ati mwami ngire nte ngo ndagwe ubugingo buhoraho. Yesu yaramubwiye ngo nyitiye iki mwiza umwiza n'umwe n'Imana ariko Yesu uko yarazi ko Abayuda bagendera mu mategeko aravuga tuza amategeko ntukice ntugasambane ntukibe ntugashinje mugenzi wawe ibinyoma ndetse ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ya mategeko y'Abayuda asohorera mu kintu kimwe cyitwa ngo urukundo kuko mu mategeko yose Imana yahaye Abisirayeli ku musozi Sinai itegeka Mose ngo agende ayigishe iteraniro hari mu itegeko rivuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye hari mu itegeko rivuga ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe hari mu itegeko rivuga ngo ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugiye ubusa izina rye hari mu itegeko rivuga ngo wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi itandatu uyukora ari ukoramo imirimo yawe yose ariko umunsi wa karindwi niyo sabato y'Uwiteka Imana yawe ntukagire umurimo wose uwukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa n'umunyamahanga wese uri iwawe kuko mu minsi itandatu ari Uwiteka y'ijuru n'isi ribirimo byose akaruhuka kwa karindwi. Ijambo ry'Imana ravuga ngo nicyo cyatumye Uwiteka wumvisha umunsi w'isabato akaweza
none itegeko rya gatanu uravuga ngo ubahe so na nyoko kugira ngo uramere mu gihugu cy'Uwiteka Imana yawe iguha none itegeko rya gatandatu uravuga ngo ntukice irya kane uravuga ngo ntugasambane irya munani uravuga ngo ntukibe irya cyenda uravuga ngo ntugashinje mugenzi wawe inyoma irya cumi uravuga ngo ntukifuze inzu ya mugenzi wawe. Aya mategeko Yesu atangiza umurimo yaje kubawumbiramo ibice bibiri atwereka ko ari amategeko y'ubumwe bwo kubana n'Imana n'amategeko y'umwe bwo kubana n'abantu. Amategeko ane ya mbere nayo kubana n'Imana, ntukagira izindi mana mu maso yanjye, ntukiremere igishushanyo kibajwe, ntukavugira ubusizina ry'Uwiteka Imana yawe, ubahe umunsi w'isabato. Aba amategeko y'imibanire yacu n'Imana Yesu ayabumbira mu itegeko rimwe rivuga ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. None abibumbira mu itegeko rimwe. Amategeko ane atandatu akurikiyeho yubaka ubumwe bw'abantu hagati yabo. Itegeko rivuga ngo ubahe so na nyoko ni ku bantu, ntukice ni ku bantu, ntugasambane ni ku bantu, ntukibe ni ku bantu, ntugashinje mugenzi wawe inyuma ni ku bantu, noneho ntukifuze inzu ya mugenzi ni ku bantu. Aya atandatu Yesu ayabumbira mu itegeko rimwe, aravuga ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ukunda mugenzi we ntabwo yamwica, ukunda mugenzi we ntabwo yamusuzugura, umukunda mugenzi we ntiyasambanye umugore we, ukunda mugenzi we ntiyamwiba, ukunda mugenzi we ntiyamushinja ibinyoma, ukunda mugenzi we ntabwo yakwifuza kwapfa ngo asigare mu bye. Ku ijambo ry'Imana bavuga ngo ntukifuze ya mugenzi wawe, iyo haje ishari hari igihe wakwifuza ko anapfa ukamusimbura. Yesu aravuga ati amategeko nangahe? N'abiri. Ubahisha Uwiteka umutima wawe wose, ubwenge bwawe bwose, imbaraga zawe zose, ariko ukunde na mugenzi wawe. None irya kabiri kuko wikunda. Ubwo Yesu yabumbira hamwe. Izo mpamvu yasubije uramutunze aramubwira ati ntukice, ntukibe, ntugasambane, ntugashije bugenzi wawe inyoma. None yavuga ngo narayubahirije atigira hino ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Abantu benshi bavuga ubutumwa bwiza babivuga bati ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, ariko mu bikorwa ugasanga ntabwo bigeze bakunda bagenzi babo. Bakabyigisha n'abayobora motero barabyigisha, n'abashumba bakuru barabyigisha, n'ababishope barabyigisha, ariko ninde wabashije kwishyira mu mwanya wa mugenzi we ari mu kaga ngo akunde mugenzi we nk'uko yikunda? Ingingo noneho ya gatandatu itubwira imbaraga z'urukundo. Mu Bagalatiya 5:22 hatubwira iby'imbuto z'umwuka. Haratubwira ngo ariko imbuto z'umwuka ngizi ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, ni ukwihangana, ni ukugira neza, ni ingeso nziza, ni ugukiranuka, ni ukugwa neza, no kwirinda. None ijambo ry'Imana kuri 23 aravuga ngo ibi mbese bityo nta mategeko abihana, kuko urukundo ari imbuto y'umwuka. Ufite urukundo nta tegeko rimuhana, kuko ntabwo yakora icyaha. Urukundo rero ruza ruri hejuru y'amategeko, ariko ntabwo ruza ruje gukuraho amategeko, kuko amategeko ubwayo niyo atumenyesha icyaha. Ariko iyo tumaze kumenya amategeko ntidukundane, ya mategeko tuyakoresha kwica aho kuyakoresha gukiza. Usomye kubara ibice ni 15:32, Abayuda babonye umuntu watoraguraga udukwi ku isabato. Ababonye azitoragura bamushira Mose ngo bumve uko itegeko rirabikora. Ariko Mose nk'uko yatumwe n'Uwiteka babaza Uwiteka, ijambo ry'Imana avuga ngo Uwiteka aravuga ngo uwo muntu ntabure kwicwa. Bamujyana inyuma y'iteraniro, wa muntu yicwa bamuteye amabuye kuko yakoze ku munsi w'isabato. Kuko yari amategeko cumi, ariko ari amategeko atari mu rukundo. Nta nizo mpamvu bakoresheje isabato kugira ngo bice umuntu.
Yesu yazanye bamuzaniye umugore wasambanye muri Yohana 8. Bamugeje imbere Yesu aravuga amategeko aravanga umuntu ufashwe yasambanye bamutera amabuye. Yesu arabitegereza arabarondora kuko yari Imana amenya ibiri mu mutima wa buri wese. Ijambo ry'Imana riravanga atangira kwandika hasi umugore ahagaze imbere n'abari bamuzanye biteguye kumutera amabuye. Ariko Yesu amaze kwandika hasi yubu ya masa aravuga ati muri mwese utari wakora icyaha nabo wa mbere kumutera ibuye. Kuko yari yangize kwandika hasi komanteri iravuga ngo yandikaga urutonde rw'ibyaha abamuzanye bari bafite. Bose birebye basanga byabonetse kuri buri wese. Yesu nawe ntiyabaza ngo utarasambana kuko aricyo cazanye umugore ubwo aravuga ngo utarakora icyaha kuko n'utasambanye yakora ikindi cyaha cyamwinshisha. Ariko Yesu yubuye amaso ubwa kabiri asanga bagiye bose aravuga ati abakuregaga barihe mugore aravuga ngo bagiye. Aravuga ati rero ntukongere gukora icyaha nanjye singuciriyeho iteka ntugasubire. Umuntu ufite urukundo arangwa n'imbabazi. Icyo kintu cya mbere. Waba wakoze icyaha, waba wakoze ikizira, waba waguye mu makemwa, ariko ikiranga umuntu ufite urukundo agira imbabazi. Ingingo ya karindwi rero turareba ingabano z'urukundo. Muri Matayo ibice bitanu umurongo wa 43 kugeza 48 haratubwira hati mwumvise ko byavuzwe ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda ariko wanga umwanzi wawe. Ariko Yesu Kristo aravuga ngo ukunde umwanzi wawe usabire ukurenganya kugira ngo yite umwana wa so mu ijuru. Kuko Imana izi ko turi babi. Ariko ikemera ikatumurikishiriza izuba. Imana izi ko turi babi. Ariko ikatuvubira imvura. Ijambo ry'Imana ravuga ngo mbese nidukunda badukunda tuzaba dutandukanye dute n'abakoresha b'ikoro. Abakoresha b'ikoro nabo barabikora. Umukoresha b'ikoro nawe akunda umukunda. Umunyamahanga nawe akunda umukunda. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ese nituramutsa bene data gusa abanyamahanga tuzaba tubarusha iki? Abanyabyaha tuzaba tubarusha iki? Ijambo ry'Imana ravuga ngo n'abanyabyaha baramutsa ababakunda. Ijambo ry'Imana ravuga ngo abanyabyaha baramutsa bene wawe. Noneho mube mukiranuka nk'uko so mu ijuru nawe akiranuka. Ni ukuvuga ngo imbago cyangwa ingabano z'urukundo ni uko twakunda bagenzi bacu tukarenga umupaka w'abapagani tugakunda n'abanzi bacu. Kuko Imana imurikishiriza abantu izuba ntabwo ihitamwa ababi n'abeza. Kandi turabizi ko hari ababi n'abeza. Ariko Imana ikabyemera, umunyabyaha ikamuvubira imvura n'umukiranutsi ikamuvubira imvura. Kugira rero ngo twitwe abana b'Imana, twitwe abana ba Data wo mu ijuru, ni uko twarenga ingabano zo gukunda abadukunda gusa, ahubwo tugakunda n'abatwanga kandi tukabasabira umugisha kugira ngo tubashe kwitwa abana b'Imana. Abaturenganya tukabasengera, abadutuka tukabasengera, abatugambanira tukabasengera, kandi tukabasengera mu izina ry'urukundo. Kuko yaba abanyempano nk'uko tubibonye, nta mpano yagira agaciro idaherekejwe n'urukundo. Urukundo rero iyo turenze ingabano z'abanyamahanga nibwo dukunda n'abaturenganya, nibwo dushobora kugeza ubutumwa bwiza ku isi. None ingingo ya 8 ni ishusho y'urukundo. Mu Baroma igice cya 12 umurongo wa 9 haravuga ngo bene data akenshi mujya mukundana ariko mugakundana urumamo. Ariko Yohana ya mbere igice cya 3 umurongo wa 18 haravuga ngo mukundane urukundo rwinshi mwe gukundana urumamo, urukundo rw'amagambo no kururimi. Ahubwo mukundane mu byo mukora no mukuri. Abantu benshi bakundana babivuga, ariko ukundana ntabwo abivuga ahubwo arabikora. Niko Yohana yavuze. Bene data, hari urukundo rw'amagambo no kururimi bigasohoka kuko ukunze mugenzi wawe. Ariko hari n'urukundo rwo mu byo dukora kandi akaba ari rwo ruzira mukuri.
kumurongo wa 17 Yohana ya mbere gatatu ho aravuga ngo ikirango umuntu rero niba mwene so uziko afite icyakerye kandi ufite ubutunzi bw'iyisi ijambo ry'Imana ngo ukabimenya ukamukingira imbabazi ese waje ugenda mu bantu uvuga ngo urukundo rw'Imana ruri muri wowe ruti ku ijambo ry'Imana rivuga urukundo rw'Imana rwaba muri wowe rute ureba mugenzi wawe ari mu kaga ukamukingira imbabazi iyo rero dukundanye mu byo dukora nibwo tuba dusohoje urukundo rw'ukuri kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo urukundo rutwikira ibyaha byinshi muri Petero ya mbere igice cya kane umurongo wa munane haravuga ngo bene data mukundane urukundo rwinshi kuko urukundo rutwikira ibyaha byinshi ni ukuvuga ngo nubwo amategeko atumenyesha icyaha ariko kuko urukundo rusoza amategeko uwagukoreye icyaha wanamukunda kuko rwa rukundo ruhita itegeko itegeko riza rije gukumbanya nanizo mpamvu muri Yakobo igice cya kabiri umurongo wa 10:13 haravuga ngo amategeko ni 10 kandi uzangiriza rimwe azaba yatsembye yose ariko amategeko azira guca urubanza rurahari kandi rusohoka ruvuye mu mategeko ariko imbabazi ziruta urubanza zikarwishima hejuru nuba ngo nubwo umuntu yaba gukora icyaha ukamugirira imbabazi nibwo none imbabazi ziba zaruse rwa rubanza zikarwishima hejuru uwibye ukamubabarira Yesu yaravuze ngo uzagukubita urushimi mu musaya uzahindure n'undi musaya bamubajije muri Matayo 5:38 bose ngo iryinyo rihorerwe irindi mwarabyumvise ijisho rihorerwe irindi mwarabyumvise ubwo nibyo mugiye gukurikiza oya itorero ntabwo ari uko uzagukubita urushimi mu musaya uzahindure n'undi ntabwo ari guhora nuko uwiteka guhora ntabwo ari uko abantu urukundo rero rutwikira ibyaha byinshi uwaguhemukiye ukabyibagirwa uwakwiciye ukabyibagirwa uwakwibye ukabyibagirwa uwakubeshe ukabyibagirwa niko gutwikira ibyaha byinshi guturuka mu rukundo abakundana ni bande 9 muri Abaroma ibice 5:6 haravuga ngo ariko igihe gisohoye Yesu Kristo yadupfire turi abanyantege nke none ijambo ry'Imana ravuga ngo biragoye kugira ngo umukiranutsi apfire undi mukiranutsi nubwo yaba yitwa umukiranutsi biragoye kubona umukiranutsi wemeye gupfira umukiranutsi biragoye ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo kanzwe niba Yesu yarapfiriye none urugero twaba tugezeho n'uruhe Yesu yapfiriye abanyabyaha noneho rero ngo ikigaragaza urukundo rw'Imana ku murongo waho wa 8 nuko Kristo yadupfiriye tukira abanyabyaha nubwo umuntu atashobora gupfira umunyabyaha ariko Yesu Kristo yapfiriye abanyabyaha muri Petero ya mbere noneho 3:18 aravuga ngo nkuko Kristo yapfiriye abakiranirwa umukiranutsi nawe akwiriye gupfira abanyabyaha kugira ngo abashe kubayobora ku Mana nta kindi cyatuma umupagana agera ku Mana uretse kumwereka urukundo wamwereka impano ariko impano imbere y'umupagani nta gaciro zifite iyo atari urukundo ntabwo umunyabyaha yabasha kwihana ariko Imana yerekanye urukundo rwayo ubwo yatangaga Yesu Kristo ku murongo wa 8:5 niko havuga ngo Yesu Kristo yemeye kubambwa Imana ibyerekanira mu rukundo rwayo kandi twari tukiri abanyabyaha ariko ngo abakiranutsi bajya batinya no gupfira abandi bakiranutsi ariko kuko Yesu yapfira abanyabyaha ngo umukiranutsi akwiriye kwemera gupfira nawe abakiranirwa kugira ngo abashe kubayobora kumana ingingo ya 10 ni iherezo ry'urukundo Abakorinto ba mbere igice cya 13 umurongo waho ni wa 8 kugeza ku murongo wa 11 haravuga ngo impano zose guhanura kuzashira indimi zizaceceka ubwenge buzakurwaho
ariko urukundo rw'Imana ruzahoraho iteka ryose. Ni ukuvuga ngo turakundana hano mu isi kugira ngo twubake ubwami bw'Imana. Nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo ababesha ngo bakunda Imana badakunda abagenzi babo baturanye barabinyeminyoma, ni uko urukundo ruzaherekeza abera b'Imana bageze mu bwami bwayo, none bakagumya bagakundana mu ijuru. Imana rero idufashe kugira ngo dukomerere mu rukundo. Impano zizaceceka, guhanura kuzashira, indimi zizavaho, ubwenge buzakurwaho, ariko urukundo ruzahoraho iteka ryose, kuko urukundo ubwarwo ari Imana. Nuvuga ngo rwahozeho kuva ku kuremwa kw'isi. Imana ubwayo ni urukundo. Abantu bafite urukundo ni bo bafite Imana mu mitima yabo. Ariko Bibiliya yatweretse ko hari igihe urukundo rutandukana n'impano. Hari igihe abantu benshi bakora ibitangaza badakunda nabo basengera, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo kuko impano zose zizaceceka. Mu ijuru ntabwo hazaba hakeneye impano, impano ni izo gukomeza itorero mu isi. Mu ijuru ntabwo bazaba bakeneye ivugabutumwa, kuko ivugabutumwa ni ibyo kwihanisha. Mu ijuru ntabwo bazaba bakeneye za korale zifite perezida, ahubwo hazaba guhimbaza no kuramya kubw'ibyishimo n'ibigwi byo kunesha. Ariko ntaho zaba korale ifite nyobozi, kuko umugambi wa korale ifite nyobozi ni uwo kwihanisha. Ibyo ni ibishirira ku isi. Mu ijuru ntabwo hazaba guhanura, mu ijuru ntabwo hazaba indimi, mu ijuru ntabwo hazagaragara ubwenge, mu ijuru hazaba urukundo ruzahoraho iteka ryose. Nicyo kizaba ikimenyesho cy'abera banesheje kandi bakaba baranesheje kubw'urukundo. Izo mpamvu muri Yohana igice cya 13 burongo wa 34 na 35 haravuga ngo mbahaye itegeko rishya. Mwari muzi amategeko asanzwe, mwarayakurikije kuva kuvuka kwanyu, mwarayakurikije kuva ku musozi Sinai na basogokuruza, ariko mbubakiye itegeko rishya ngo mukundane kuko nanjye nabakunze. Icyo rero nicyo kizagaragariza abanyamahanga ko burya muri abigishwa banjye. Ikigaragaza umuntu ko ari umwana w'Imana ni ugukunda bagenzi be. Kuko ijambo ry'Imana ryatuye ko hari n'abahanuye batazi Imana bigana bazi Imana. Ariko urukundo ni imbuto y'umwuka, ni igaragaza ko umuntu yamenye Imana, kuko Imana ubwayo ari urukundo. Imana idufashe kandi dukomereze urukundo muri twe. Buri wese agira urukundo. Umuntu ushaka gukomeza umurimo w'Imana agira urukundo. Kandi buri wese akunde mugenzi we, yiidentifiye, yishyire mu mwanya we nk'uko yikunda. Imana idufashe gusoza urukundo mu izina rya Yesu. Amen. Gusenga buri munsi, gusenga every day. Senga uzanesha. Nunanirwa uzaneshwa.